kugireho noneho basi we yagenda akabibabwira yababyemera ngo twabimenye batabyemera waburetse kujya sugujyo bakakwita noneho sura nanyirukanye hani wawe nta no gushaka nzongera kuhagera uzajyusa ariko uze ubu tuvugana ubutayari mbese mbumwanzi wa Burundi ku buryo ntemere no kongera kugaruka mu rugo rwawe Merci beaucoup. Urakoze cyane. Ako kunda gusoma ibitabo. Yeah. Urabona nk'abantu iyo basoje amashuri vuba. Cyane cyane nanjye durendangije ubundi. Ngomba gukora ndi update ni dokumenta nyine mu gusoma kandi gusoma nyine byongura ubwenge. Umuntu usoma buragira ubwenge bwinshi cyane amenye ibintu byinshi cyane. Bura umuhanga yaravuze ngo iyo usoma uyobora abantu cyangwa uyobora abandi. Iyo udasoma ni wayobora. So none nanye rero mba nisomera. Ya, gusa nyine urakoze kunzenera ka cyayi. Merci beaucoup. Ya. None se ntanguza na gatabo se usome reka nkuza ne usome nya kibazo yawe ya nari nari nago gusa nanye nshaka kuzanyigisha ku gusoma uko mbo n'usonye ushishikaye buriya gusa nuko mbo nibitabo bya byose biri mu cyongereza kandi nge nize igifaransa nta cyongereza nize ala la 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 so urabizi nanye ni nize Uganda Uganda ni icyongereza ntabwo ari igifaransa ariko buriya ushaka wanyemerera najya nkwigisha nyine gake gake wazabimenya nakwigisha gusoma rwose nkakwigisha n'icyongereza ya kundeyo gusa umva nkubwiza ukuri ahubwo Diane uyu Diane ubona mushiki wanjye niwe mwana mwiza kundusha cyane rwose ni umwana mwiza uri kind uri umwiza cyane sinzi kuna bikubwira ni umwana mwiza arumvira arubaha agwa neza arandusha cyane ndaza kunywa ndaza kunywa nyine ya gusa nyine nawe ndabona Ini ada sana kunai mau kunde. Emang dah kurewa kute. Emang ada orang ajar sana tu. Kan di sini nak zanji. Orang yang kami kiri. Nah orang mana mengisa. Unsa finze kacai. Lagi tegu aha ariko nanone gusoma cyane ntago ari byiza oya gusoma cyane nakubwiye inyungu zawe gusa nyine haragatabo nzakwereka nangatabo kayobora ubuzima bwawe wagasomye neza noneho rero mucyayi komeza usome reka nge gutekera muzehe She's so cute. So cute. Ah, telling. Kazi bi rero. Kuya rwose urantangaje. Ndakumva gataba. Barantangaje kabisa. Eh. Umuntu ugikura ama bibe pepe utaba kwizimba kabisa. Eh. Ngukorego fera rwose.
naraguhariye wanga kumba pe ha mana yanjye reka jigiye kadurere ariko amaherezo ranamana kugiriye kagwana kana kuva ku kagakuva kwizima ndakurahiza wabirebera zahora reka mubwire rero inama warayingiriye koko nibyo ariko iyi nama nkurikije uko abimbwiraga numvaga aribyo ariko nanone kubera ko naruguye mu byararangiye naruguyemo umukobwa yaraje ari mu rugo nagerageje n'uburyo mbinginga iwabo kugira ngo njye gusa njye kugera mu rugo n'abafite uburakari uko abimbwiraga n'ukuri bafite uburakari barashariya dore turamenye turameze atya isumu byara cyangwa dekada se nanagera yose ahubwo wamuramu wanjye umwe wazaga akamwuhura mbese yanga ko ngo shaka mushikiwe ngira ngo ayo makuru arayumvise narayumvise nyine ubu rero niwe natumiye ntabwo ni rero numvikanye n'umugore wanjye numvikana ko tujye guhamagara muramu wanjye cyo hari wambwiye ibyo byari ukuri ariko nabinyuzemo ndavuga nti muhamagara aze twicare tuganire yaraje kuko yaranyumva yaraza akimara kuhagera yaje n'agasuzuguro yirebesha ukuntu mbese wagira ngo ni minisitiri mbese ni ukuvuga ngo imico y'iwabo yose wagira ngo baramupakiriye baramuhereza bati genda ujyane urwo rwangano kwa muramu wawe araje rero yageze aha ngaha ndamwakira umugore ndamwakira ashyira hari ari mushiki we dutangira kubimubwira mbwira ukuntu ngiye ngomba kuzaza kugera mu rugo hanyuma nkazajya gusezerana ariko nziranye n'imiryango ku buryo nyine rwo umuryango wagiye mu ndi dore umuhungu rero umuhungu yarazamutse wagira ngo hari niwe norongoye nabi aratangira ati kubyakira byarabananije umuryango wabo ngo ntibishobotse ngo banambonye ngo byamera nabi ngo bantera amacumu n'iki byose ngo rwose ngo ibyo ngibyo ngo nubwo mbimubwira ngo ntabwo bizamufata ntamubwane rero cyakora nariyoroheje ndiyoroshye wakije make make cyakora madamu wanjye yamusabye imbabazi nk'umuryango ati koko ati ni icyo kintu ko tuguhamagaye ngo twumvikane kugira ngo turebe ukuntu twazagera mu rugo kandi kugira ngo ko ari nawe uzagenda ugasa naho tuvuganiye tukaza tugukurikiye ati none ibyo uruvuga kandi ko numva ariwe ufite ubukana burenze bw'iwacu ati wacu ni umuryango udashobotse ati rwose ibyo ndabikubwira ni ukuri ati no kukubona byibuze ati no gutya ku maso nahise mvuga ntigatabaze ibyo wambwiye ni ukuri kandi nsanga ntabwo nkibigarushye reka dufate noneho uretse n'icyo kibazo cyaba ari bo kwa sobukwe hano mu rugo ho ntabwo ubona yuko hazavuka ikibazo n'uriya mwana jado nabyo wenda nuko nanga nyine gusa naho mbyerura ariko nyine ndi umukuru ndabiteramo akajisho nkabirora ntakubwo nyine urwaje nyine ariko ndavuga ngo jado n'umuhungu wanjye nzi jado nubwo ari umusore nzagerageza kumukakire akira no mu gaciro dahera ubundi nibyo navuga n'iki byose ntabwo je dore arakana gashamaraye cyane oya bamwana nirerenda muzi bo sinzi rero reka dutegereze turebe ariko ibintu rwose niba biza isaha arakana nashakaga kukubaza kandi hari ikibazo nashaka kukubaza kibazo bwo kugisha nyine urabona ko se bwete gato ubundi wari shefu agiye shefu hari uturimo mwagiye gukora mu rugo ntacyo mbaza twumva urabona twari kusanyije nyine ngiye na shefu n'abandi banyeshuri dushaka uburyo waza udufasha kwiga harimo na Diane urabona Diane yari afite ikibazo cyo gutsindwa biba ngombwa nyine ko twakikusanya tukavuga ati icyo gitekerezo tuzagishyize kuri tica wacu ariko se undisha mwabwira ababyeyi ba ababyeyi ntabwo turabibabwira none ubwo twabanje kubaza tica twumva uko yakakira icyo cyifuzo cyacu tubone kukibwira ababyeyi urebye icyo gitekerezo ni cyiza ariko mugomba kubanza mukabibwira ababyeyi banyu twabanje gusaba uburenganzira tica wacu wege nta kibazo urumva igitekerezo ari cyiza kukumva byabafasha kwiyagura mu bitekerezo ndetse no mu bwenge mukamenya bya bintu
babyabana muri kwishuri eh niyo mpamvu nyine twe twikusanyije kwa Kodiana afite ikibazo cyo gutsindwa mu ishuri dusanga murabibona twe turabibona kuko hajya bayicaye mu ishuri ukabona yigunze ukabona ni nk'umuntu nyine ufite ibibazo bikabigaragara uri gukimbira mutari mwaramufashije sunga kuki umuntu kuje mutamufasha muri ya masaha yo kujya gukina no kuruka mu masaha make yashoboka urabona gatwara mwegeraga tujye icyo tumufasha akavuga ati akatubwira ati ngo na eh akabya ubutaha mugiye yoga uri tanatangira uje ngukweza mumufasha ya minota amugiye gukina ya minota sahita zigeza mugiye kurya so niyo mpamvu natwe twifuje gukora ku kanama na chef turavuga ati icyo kifuzo cyacu tukikugezeho numara kuba watwemerera ko uzabidukurira tugende tubwire n'ababyeyi niba twemerera nta kibazo ariko ababyeyi mugomba kubanza kubabwira siko ndikubumva ndabyumva mugomba kubabwira bakabimenya kubye n'icyavuga cyo cyose mubyeyi wanyu cyase ababyeyi banyu muri rusange bababiza birumvikana kuko hano cyujya kugira umunyesha cyo gushyeshyiza cyabo Izaza yokushesha. Nubundi ngiye guca kuri salon yogoshesha. Irateza ikindi gihe. Uzongera kwitwa wirukana nyuma y'umwarimu tatereje utyo gosheshesha. Ndikumva. Ndibwira abagenzi bawe. Sinzabona umunyeshuri. Ndagashati bari bandite. Tega amatwi. Tega amatwi. Ejo sinzabona umunyeshuri uzafite ibisatsi. Ubabwira. Kandi cyawe nacyumvise.